Hello, nizere kumeze neza cyane karibu muri Easy Delicious. Tuje gukora bolete. Urabizi ko mwazisabye muri benshi uyu munsi ngiye kukureka ukuntu ngiye nzikora. Antoka mu rugo ziraturyohera tuba twumva ewan ari sawa cyane. Reka rero nkwereka ukuntu nzikora. Dufite inyama ziseye. Ubona ko ntabwo ari za zindi zifite ibinure byinshi. Dufite tungurusumu. Urabizi ko tungurusumu ntabwo twateka tutayifite, tukagira oregano, tukagira rosemary, tukagira igi rimwe, ndetse n'umunyu, tukagira igitunguru, tukagira twa dufu tw'umugati natuvanye muri iyi shashi, sinzi niba uri kubasha kuyibona neza, bayibonye, hanyuma tukagira black pepper, urabizi ko habaho ubwoko butandukanye, ariko iyi niyo ngiye gukoresha. Hanyuma nibyo ngibyo kugira ngo dukore burete. Icya mbere rero nkora iyo ngiye gukora burete iyi nagira ngo nyikwereke reka mbe nyishyize ku ruhande ndabanza nkakaranga ibitunguru cyangwa reka mbikwereke reka kubikubwira mbikwereke reka tubanze dushyiremo amavuta hanyuma dushyiremo ibitunguru Dushyiremo rosemary, rosemary iyo zumye ugenda usa n'uvungura gutya ku buryo tuba duto dutoya. Ikindi iyo uzishyizemo mbere ukazishyiranamo n'ibitunguru ziryoha zikanahumura kurushaho ariko ujye wirinda gushyiramo nyinshi cyane kuko zihita zumvikana. Ikindi ni oregano hanyuma tukavanga. Hanyuma ndashaka ko ibitunguru bisa n'ibihiye ariko kuko ndi bubivange na ziriya nyama ziseye ntabwo ni ngombwa ko biza gushya bikabije niyo mpamvu ngiye gushyiramo na tungurusumu kugira ngo bishyane ntituze gutegereza cyane impamvu nkaranga ibitunguru mbere ni ukugira ngo nujya kurya burete utaza kugwa ku gitunguru kibisi kandi n'utu turungo duse naho dushya ntihaze kuba harimo ibidahiye neza bize kuryoshya ibiryo byacu niyo mpamvu nkunda kubishyiramo bikaranze nk'uko tungurusumu tuzamuka mu gihe biri gushya black pepper ushyiramo ingano ushaka ndaza no kongeramo hariya ntangiye kubivanga ariko na hano reka tuyishyiremo kuko black pepper ushobora kuyishyira muri salade si ngombwa yo ko uyihisha cyane yaba ihiye yaba ari mbisi wayirya mu kanya gato ibitunguru biraba bihiye nibishya icyo nkora ni iki ndaza gufata mbisukemo hano ariko mu gihe ntitegereje reka tubanze dushyiremo igi igi rimwe rirahagije ariko utarifite ushobora kuryirengagiza si ingenzi cyane mu by'ukuri nuko izo ndi kukwereka ari izo nteka kandi nziteka harimo amagi hanyuma nshyiremo twa dufu tw'umugati icyo ifu y'umugati ikora ituma zisa n'izegerana zigafatana bikarinda burete zacu kuza gushwanyuka utangiye kuziteka urabona ibitunguru byacu iyo bihiye icyo ukora ubishyiramo hano kugira ngo bizanemo ako gahumuro k'ibintu bisa n'ibihiye urabona ntabwo nta nubwo byahiye bikabije ni ukugira ngo gusa nituvanga bitangire guhumura hanyuma tuvange ushobora gutangira kuvanga uvangisha intoki cyangwa se ukavangisha akantu biterwa n'ibyo ukunda ushatse wavangisha intoki ariko iyo ukoresheje intoki biba byiza kuko biranoga neza kurushaho nuko njye ntabikunda ndaza gukoresha intoki ntangira kubumba burete
hanyuma ikindi tutarashyiramo ni umunyu, iki gihe rero nibwo tuwushyiramo. Umunyu nari napimye akayiko, niyo mpamvu uriho hano ku ruhande, tukawuvangamo kugira ngo n'imbere muri burete zacu haze kuba harimo umunyu uhagije. Iyo urangije gukora ibi rero, ikintu ukora turakaraba noneho tukagenda tubumba burete zacu. Hanyuma biba byiza iyo ugiye ubumba ntoya, ntukore nyinshi cyane. Hanyuma iyo ubumbye intoki zawe zisa n'izitose, birakorohera ko burete iri bwibumbe neza kandi ntibikufate no ku ntoki. Ngo ubona ko bitari kunsigara ku ntoki cyane. Mu gihe uri kubumba, impamvu ubona ndi gukanda gutya, ndabanza nkasa naho nzikanda hagati hagafatana, ntihasigiremo umwanya cyangwa umwuka kugira ngo bindinde ko ziza gushwanyuka. Niyo mpamvu mbanza kubigenza gutya, hagati nkavanamo uwo mwuka cyangwa umwanya wasigara, noneho nkagenda nkaraga gahoro gahoro, bumba bumba. Ibizeru, ukora ibizeru wifuza. Kuko burete nicyo kintu rwose gitubuka, zihita ziba nyinshi. Hanyuma iyo burete rero tumaze kuzibumba, ni uku nguku ziba zimeze. Igikurikiyeho ni ukuzishyira mu mavuta. Amavuta ushyiramo menshi bitewe na burete ugiye guteka, si ngombwa gushyiramo menshi cyane, ariko ngenda umashaka ko zenda kurengerwa kugira ngo binyorohere kuziteka. Wari ushaka gushyiramo duke ukagenda uhindura zigafata irangi, cyangwa ugasa naho uzishyira mu mavuta yahiye neza, ariko ucungana nazo kugira ngo inyuma zidashirira imbere zitarashya. Twagiye ugenda ushyiramo gutya gahoro gahoro, ariko witonze kugira ngo zidashwanyuka, kuko ushyizemo nabi byakubaho. Ugendere ushyiramo duke duke kandi gahoro, ukurikije uko amavuta angana, ukurikije uko icyo utekeyemo kingana. Urabizi ko ibintu byacu tudushaka ibintu byoroshye ariko biryoshye. Mu buryohe rero ni hariya muri iriya miteguro twari turi gukora dushyiramo ibirungo n'ibindi. Ubu aha ngaha ni ugucungana n'uko burete yacu iri bushye igashya imbere n'inyuma igafata irangi ryiza. Ugenda utegereza nk'iminota nk'itatu ine uko zishya, hanyuma kandi ugashyira mu mavuta yahiye neza. Atahiye neza zisa naho zimera nk'aho zirambitse mu mazi kuko aba adashyushye cyane, noneho zikagenda zishwanyuka, ugasanga birangiye udakoze nyine burete nk'izo wari wateguye. Iyo uzihindukije zitarashya neza nabwo zirashwanyuka. Bisaba witonde, utegereze uruhande rwo hasi rusa n'urushya, ugenda uhindura. Nk'iyo hagati ushobora kugenda uhindura gahoro gahoro uko ukurikije uko umuriro ugenda uzifata. Hanyuma irindi banga wabonye uri turiya dufu tw'umugati nakoresheje, impamvu nadushyizemo ni two turi kuzifasha gukomera ntizize gushwanyuka. Ariko utadufite wafata umugati usanzwe ukawuvungura ukavungura cyane ukamera nk'udufu, ukavangamo utuzi duke cyangwa amata, utanywa amata washyiramo utuzi, noneho ukaza kuvanga nka kwa kundi navanzemo agafu k'umugati. Udashaka gushyiramo ayo mazi n'ibindi ntacyo nabyo, ariko urabona ko byatumye zikomera, ndi kuzihindukiza uko mbyifuza nta kibazo. Izi bulete iyo nazikoze mu rugo, umva na karitsiye yo mu rugo irabimenya ko twazikoze, ziba zihumura neza kandi ziraryoha. Ikindi cy'ingenzi, ziba zoroshye imbere ku buryo uyirya wumva inyama ihiye kandi itagagaye idakomeye. Urabizi ko ntabwo nkunda inyama zikomeye cyane. Na bulete rero ni uku nguku, mba nshaka ko zishya ariko ntizize kugagara imbere. Ikindi cyiza cyo gushyira mu mavuta asa naho ari menshi, njyewe impamvu mbikunda ni uko imbere naho hashya vuba,
ukugenda uhindukiza kuko ntabwo ndi buzishyire mu isosi ufite gahunda yo kuzishyira mu isosi na hano watuzikuramo ukaza gushyira mu isosi zikabira zigashya ahangaha rwose ni nkaho zatangiye gushya icyo ntegereje nuko zifata karangi neza aho zose hanyuma tukaza kuzirya zisa neza kandi ziryoshye kandi zihiye Mama ko biroroshye nawe wabigerageza iwawe mu rugo ukagenda ubivanga ndaza kugushyiriraho ibirungo munsi y'amazina yabyo y'ibyo nashyizemo byose igihe waba wabyibagiye kugira ngo nawe uzabigerageze hanyuma niba uri mushya kuri channel yacu ni karibu cyane ubuke gukora subscribe ubuke kuduha igikumwe kimeze gutya niba wakunze video niba wanayanze nabyo nta kibazo niba turabyakira ariko ntabwo mbishaka hanyuma karibu cyane Karibu mu muryango mugari wa Easy Delicious. Ikindi niba hari ikintu ushaka ko nzakwereka kuteka wabimbwira nta kibazo wabishyira muri comment ukambwira ukambwira ibyo ushaka ko tuzakora ubutaha tuzabikora rwose. Icyifuzo cyawe ni itegeko kuri njyewe. Mu gihe ntegereje reka mbe nshyira serviette kuri misorori kugira ngo amavuta aze gusa naho ataba menshi zatotse cyane noneho uko ibara biterwa n'ibyo ukunda uko zitinzamo niko zigenda zisa n'izishirira cyangwa zifata irangi kurushaho ugenda ufata ibyo ukunda yewe nka hano ndabona rwose hahagije Et voilà, nous avons eu des choses wenda ushobora kuzishyiraho ku kintu kirambuye kugira ngo zise neza urabona ukuntu bolete zimeze neza hasigaye akantu kamwe konyine no kumva uko zimeze tukanareba uko zisa imbere imbere hahiye cyangwa ntihahiye reba ukuntu ariko yoroshye irimo no kugenda yikata ikindi kintu mbere y'uko njya nubwo amazi yuzuye akanwa buriya ubishoboye utekeye abantu barya urusenda warushyiramo biryoha cyane kurushaho ugakata agapiripiri gatoya ukaza kugashyiramo ariko izi burete ntabwo ndazirya ziryoshye gutya ni ukuri ntabwo ari ukwikina ziraryoshye pe wawu nako uryoherwa no uze kubigerageza basi mu rugo uryoherwe wakoze cyane bye